Mwiriwe mwese abakunzi ba Rwanda Actions aho muri hose ku isi. Uyu munsi mbazaniye ibintu ushobora kwitwararikamo cyangwa se ushobora kugenderaho ukabigenderamo neza, bigatuma uba umuntu uhamye, umuntu ukomeye, umuntu w'agaciro w'ejo hazaza. Icya mbere, kugirira urukundo abantu bose kandi urukundo rutaryarya. Ntabwo ari urukundo rwiyandarika, ntabwo ari urukundo rukora ibibi. Ugakunda abantu, ugakunda umuntu wese nk'uko nawe wikunda. Ikindi ni ubugwaneza, kugwa neza. Ikindi, kwifuriza umuntu wese amahoro nk'uko nawe uyiyifuriza. Ukabana neza n'abantu amahoro. Ikindi ni uguca bugufi, ntiwishyire hejuru ngo wumve ko ari wowe urenze. Ikindi ni ukujya inama, inama nziza kandi zubaka. Ikindi ni ukugira inshuti, ndetse no muri izo nshuti ukamenya inshuti ukwiye guhitamo izo arizo, kuko hari inshuti nziza n'inshuti mbi. Iyo ugendanye n'umujura uba umujura, iyo ugendanye n'umunyamahoro uba umunyamahoro, iyo ugendanye n'umunyamugisha uba umunyamugisha, iyo ugendanye n'umuntu mwiza nawe uba umuntu mwiza. Niyo mpamvu ukwiye guhitamo inshuti nziza izakugirira umumaro. Ikindi ni ukugira umujyanama wawe wihariye, umuntu ugisha inama umubwira ati: "Ese ko bimeze gutya na gutya, mbigenze nte, nkore iki?" Ikindi no kuba ugisha inama umutima wawe inama, ukabanza mbere yo kugira icyo ukora ukagoragoza, ukabaza umutima wanjye uti: "Mbese mutima wanjye, iki kintu ngikoze cyangirira umumaro cyangwa cyangiraho ingaruka?" Hanyuma ugafata umwanya ukagitekerezaho. Ikindi ni ukutigira nyamwigendaho ngo wumve ko ibintu byose ari wowe ubishoboye cyangwa se wabikora neza kurusha abandi. Ikindi ni ugusenga. Ikindi ni ukubaha umuntu uwo ari we wese, yaba umukuru, yaba umutoya. Ikindi, kutagendera mu kigare. Ibyo bintu byose nubigenderaho uzaba uri umuntu muzima, wuje ubwenge, wuje amahoro, wuje ibyiza. Murakoze cyane, ni ubujyanama bw'umunsi nari mbahaye, ni ibyatuma ugira aho uva ukagera aho ugera uramutse ubikurikije. Nari mbazaniye, mukomeze mugubwe neza, Imana ibarinde, ibahezagire, ibahe amahoro, ibahe umugisha, ibahaze ibyiza, ibahe ubukire, ibahe amafaranga rwose, ibahe ibyo mukeneye, ibakirize abo murwaje, ibarinde indwara, ibarinde ibibazo, ibarinde ibyorezo, ibarinde igisa n'ikibi cyose. Ciao ciao, mugire ibihe byiza, turi kumwe nakagaruka ikiganiro cyacu.